Giramo nawe wawe. Mu buryo bw'irage, izi ntagarasozi ziba zifite gahunda ikaze byataye. None se ko Ahita ageze ngo ni Ni ukuvuga ngo izi nizo zihagarariye intoryi. Utuntu buri utuntu dutoya, uko ikintu kigenda kiba akantu gatoya, niko kiba gifitemo ubukungu bwinshi cyane. Ubu ngubu nta kintu nta ntungamubiri ishobora kuva mu rutoryi itari muri aka kantu. Hari urutoryi utasangamo intungamubiri iri muri kano, ariko ibarirwa mu rwego rw'intoryi. Ni ubwoko bw'intoryi ni bwinshi cyane, ariko ubu intoryi zose zihagarariwe n'aka ngaka. Ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo irage ryose ryo ku isi yose ribarizwa mu Rwanda. Sinzi niba no ku isi yose bagira intagarasoryo, tuzabaza, ariko barazikoze abazungu. Hari izi hari Na za ntoryi zari zambaye ipantaro. Ubugabo se buba intoryi. Bafite intoryi nazo, intoryi ebyiri.